Hello, how are you? How do you feel? My name is Natasha. Thanks for watching my video. I love you. Mwah. Hello, mumeze neza ndabasuhuje mwebwe mwese mubana natwe umunsi ku wundi mwe mudukurikirana gatanu kuri gatanu ndabasuhuje kandi nongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ndagushimiye wowe ukorera subscribe wowe uduha share wowe uduha comment wowe ukora like ni ukuri ndagushimiye cyane imana iguhe umugisha nawe utarakora subscribe ndakwibutsa gukora subscribe numara kuyikora ukande ku nzogera kugira ngo igihe cyose dushyizeho video nshyashya ugiye utubona notification hama video uyire mu ba mbere. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe impamvu eshanu z'ingenzi ugomba kunywa amazi mu gitondo ukibyuka. Kunywa amazi ukibyuka ni ingenzi cyane ku mubiri kuko bibufasha kongera gukora neza. Tekereza nawe kumara amasaha arindwi cyangwa umunani ntacyo kunywa urashyira mu kanwa. Niba warabyitegereje neza ukunda kubyuka wumva mu kanwa hokera cyangwa se humagaye cyane. Ibi nibyo biba byakubayeho kubera yuko uba umaze amasaha menshi cyane uryamye nta kintu cyo kunywa urashyira mu kanwa. Kubera kumara amasaha menshi usinziriye, umubiri utangira kugenda ugira umwuma. Kubera ntacyo kunywa uba wari wagafashe, niba ujya ubyuka wumva uhumagaye, iyi niyo mpamvu ibitera. Kunywa amazi menshi bifitiye akamaro kanini imibiri yacu, kuko bifasha ingingo nyinshi kandi z'ingenzi mu mubiri gukora neza. Niyo mpamvu nyamukuru ugomba kwirinda umwuma mu buryo bwose bushoboka. Uyu munsi rero ngiye kukwereka impamvu eshanu ugomba kujya unywa amazi mu gitondo ukibyuka. Iya mbere turasanga yuko byongera kurinda umwuma. Nyuma yo kumara amasaha menshi usinziriye, umubiri ni kugenda ugira umwuma. Kunywa amazi ukibyuka bifasha kongera igipimo cy'umwuka mwiza wa oxygen ndetse bigafasha no mu ikorwa ry'insoro y'amaraso. Iki ni icya mbere. Icya kabiri, aya mazi ya mu gitondo afasha gusohora imyanda mu mubiri. Kunywa amazi ukibyuka mbere yuko ugira ikindi cyo kurya ufata bifasha gusukura amara, bityo bigafasha intungamubiri kuba zakwinjira mu mubiri ku buryo bworoshye. Uretse gufasha amara kandi, iyo urugero rwiza rw'amazi ari hejuru bigira akamaro kanini ku mpyiko kuko bifasha gukora neza kw'impyiko. Gatatu, byongera imikoreshereze y'imbaraga mu mubiri. Aha niho ujya wumva benshi bavuga ngo amazi afasha kunanuka. Nubwo ubushakashatsi bwakoze bwerekana yuko amazi afasha umubiri gutakaza kalori nke zitagira icyo zikora mu mubiri cyangwa se mu kugabanya ibiro, kunywa amazi ukibyuka bifasha umubiri gukoresha neza imbaraga ku rugero ruri hejuru. Mu gihe umubiri ufite inyota, ushobora kwibeshya yuko ufite inzara kandi mu by'ukuri ntagaba ari inzara. Niyo mpamvu rero bituma abenshi babyuka bumva bafite inzara, bigatuma barya ibiryo ndetse byinshi cyane, akaba ari naho bakura umubyibuho. Niyo mpamvu rero kunywa amazi ya mu gitondo bigufasha kumva uhaze, hanyuma bikaze gutuma urya ibiryo bikeya kandi biri buze kugirira umumaro umubiri wawe. Kunywa byibuze ikirahure cy'amazi ushobora kugeza kuri litiro imwe n'igice mbere y'ibindi byose ukibyuka. Bishobora kongera imikoreshereze y'imbaraga mu mubiri, bikaba byagufasha guhorana ibiro bikwiriye. Kuri kane turahasanga ko bizakurinda inzara igihe kinini. Kunywa amazi ukibyuka bituma wumva uhaze mu gifu. Mu gihe unywa amazi ya mbere ukibyuka cyangwa se mbere yuko urya, bigufasha gutuma wumva nyine mu nda hameze neza nta nzara ntaki. Niyo ugize icyo urya, urya twa turyo duke cyane, twa tundi turi butume nyine ugumana ibiro byawe, ntibitume nyine urya ibiryo byinshi cyane kandi biri gutere umubyibuho utifuzaga. Gusa nanone ntabwo ugomba kunywa amazi gusa ngo usimbuke ifunguro rya mu gitondo, kuko nabwo bishobora gutuma uza kurya byinshi inyuma. Niyo mpamvu rero ugomba kunywa amazi mbere na mbere, hanyuma nyuma ukaza gufata n'ifunguro ritoya. Gatanu, turasanga yuko bizagufasha cyangwa se bizafasha ubwonko kongera gukora cyane. Mu gihe umubiri ufite umwuma, ubwonko bukora buhoro.
Ibi bishobora gutera kumva unaniwe wacitse intege ndetse no kumva uribwa umutwe. Bishobora ndetse no kugutwara akanyamuneza kawe ukumva ufite umunabi. Ndatekereza ibi ngibi bijya biba ku bantu benshi, ukabyuka ukumva ntunezerewe, ukumva ufite imbaraga nkeya, ukumva nta morale. Ndakwinginze uyu munsi amaze ya mu gitondo uyagire inshuti zawe, uzatandukana n'ibi byose kandi uzanshimira nyuma. None tugiye kureba uko ushobora kunywa amazi ukibyuka. Ushaka kwibaza uti se nshobora kunywa amazi angana iki nkibyuka? Kugira ngo ubone umusaruro uhagije, ni byiza kunywa amazi byibuze agera kuri litiro imwe cyangwa se ibirahure bine ukibyuka. Amazi ushobora kunywa ayo ushaka, yaba akazuyazi cyangwa akonje. Gusa meza nuko ari uko yaba ashyushyemo gakeya cyangwa se ari ya mazi atigeze ajya muri firigo. Niba wumva amazi akubihira, ushobora kongeramo indimu, nabyo byakugirira akamaro. Ngira ngo mwabyumvishe impamvu eshanu ukwiriye kujya unywa amazi ya mu gitondo ukibyuka. Ni ingirakamaro amazi. Mureke rero twitungire amagara mazima twinywera amazi. Ndagushimiye rero wowe wabaniye nanjye muri iyi video, tukaba twatangiranye tukaba tuyisozanyije. Imana iguhe umugisha. Nkubitsa gukora like, share ndetse na comment. Nawe utarakora subscribe, please kora subscribe. Ciao ciao.